Murakaza neza ku muyoboro wa Igetsimani, Imana iguha umugisha gumana natwe. Haleluya, haleluya. Yesu ashimye. Ndabasukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, aho muherereye hose ku migabane itandukanye, bifurije amahoro ya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu munsi rero nkaba nongeye gushima Imana yuko inyemereye kongera kubana namwe tuganira ijambo ry'Imana kugira ngo tumenye icyo Uwiteka adushakaho muri misi ya none, kugira ngo natwe tumenye se niki nakora, niki ngwiriye gukora. Rero mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana, reka twubahe Imana dusenge. Uwiteka Mana yanjye, Mana igira neza, ndagushimiye kandi ndaguhimbaje, ndagushimiye ko wabanye natwe, ndagushimiye ko waturinze. Mwami, izina ryawe nishimye, izina ryawe niryubahwe, ingoma yawe negere hose, icyo ushaka kibe mu isi nk'uko kiba mu ijuru. Mana, ndagushimiye kubw'imirimo y'amaboko yawe, ndagushimiye kubw'imirimo itangaje ugenda udukora ku munsi ku wundi. Mwami, no kuba tuhumeka, Mwami, ni iyindi mirimo yawe, ni amashimwe mu kanwa kacu. Turabigushimiye, turabiguhimbarije Mwami Yesu. Dukweretse uyu mwanya turimo Mwami, n'umwanya wo kuvuga ijambo ryawe. Ndakwinginze reka Mwuka wawe wera amanuke azabane natwe. Mwuka wawe wera aze aganze, Data wera ndaba ari njye, aho ku Mwuka wawe wera aganzire muri njye. Mwuka wawe wera akorere muri njye, ndaba ari njye ugaragara, aho ku ugaragare mu izina rya Yesu Kristo. Mana nziza, Mana ishobora byose, ngweretse imitima yagiye gutega amatwi rino jambo ryawe. Ndakwinginze ubasobanurire, ndakwinginze aba ari we uganza muri bo, ijambo rya Mwami riganze muri bo. Ijambo ryawe kandi Mwami, nibaryumva barikurikize, barishire mu bikorwa, baryizere mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo Data wera babashe kwera imbuto mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye. Bana natwe rero utugirire neza, bana natwe uturengere. Icyo ndatanyije ni ugukora kwa Satani mu izina rya Yesu, imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Reka amaraso yawe n'imbaraga zawe bituboneke mu izina rya Yesu Kristo. Buri Mana yo kwiringira, buri Mana yo kwizerwa, bana natwe none n'iteka ryose nkuko nzize nizeye. Amena, amena. Imana yacu ishimye, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hari indirimbo nifuje gutangiza ijambo tugiye kuganira, ni indirimbo ya 95 mu ndirimbo zo gushimisha. Reka turirimbe mu izina rya Yesu. Ibyaha byanjye Yesu yarabyikoreye, watigeze gukora icyaha na kimwe. Ndamwegera ndasenga, ndumunyabyaha pe, nizera ijambo ryati urababariwe. Ndamwegera ndasenga, ndumunyabyaha pe, nizera ijambo ryati urababariwe. Maze ibindusha byose ndabimukorera, ndawundi utari Yesu wabyihanganira. Ndamwegera njyaho ari, ndushe ndetebutse, ndagenda mbawe indege, sindishirijwe pe. Ndamwegera njyaho ari, ndushe ndetebutse, ndagenda mbawe indege nyinshi, sindishirijwe pe. Nuko amaganya yanjye nyakugwaho nawe, nduhukira muri we, amba amahoro ye. Imanuweli Kristo, zina rihebuje, rimera nk'imibavu
ihumura neza, Imanueli, Imanueli Kristo, zina rihebuje rimbera nk'imibavu, ihumura neza, icyamba ngabangawe, akambi neza ye, n'imbabazi n'ubuntu n'ubugwa neza bye, Yesu uzambe gutura iwawe mw'ijuru, nkajya ngusingizanya n'abamarayika, Yesu uzambe gutura iwawe mw'ijuru, nkajya ngusingizanya n'abamarayika, Yesu uzambe gutura iwawe mw'ijuru, nkajya ngusingizanya n'abamarayika. Amena. Yesu azaduhe gutura iwe mw'ijuru kugira ngo tujye tumusingizanya hamwe n'abamarayika, hamwe n'ibizima bine n'abakuru n'abaserafi. Imana ishimye. Yesu azaguhe gutura iwe mw'ijuru, were kuzazukirwa gukorwa n'isoni, were kuzazukirwa umubabaro n'agahinda, kuko ngo icyo gihe ngo hazabaho kuboroga kwishi n'amarira menshi, ariko tena no mu rundi ruhande habeho umunezero, habeho guhanagurwa amarira y'abera baririye muri iyi si. Ngwifurije kuzatura kwa Yesu mw'ijuru, ngwifurije kuzabana n'Imana Data, kandi nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu Kristo. Imana idufashe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga muri Luka. Insanganyamatsiko yacu iratubwira ati, dore ushaka ukuri ko mu mutima hataboneka, uzahamenyeshwa ubwenge. Aya ni amagambo Dawidi yabwiraga Imana ubwo yari amaze gukora icyaha gikomeye, amaze gusambanya Batisheba umugore wa Uriya, agira umwanya, ababazwa n'ibyaha yakoze, asanga nta kindi Uwiteka akeneye usibye ukuri ko mu mutima. Yicisha bugufi, yerurira Uwiteka, amubwira byose, amuganyira byose, amwinginga, amweze ngo amutunganye, avuga ati, Uwiteka, dore ushaka ukuri ko mu mutima. Nta kindi Mana dushaka bene Data usibye ukuri ko mu mutima, nta kindi Mana kugushakaho usibye ukuri ko mu mutima. Reka dusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Luka 18 umurongo wa 9 turugeze kuri 14. Umutwe w'amagambo waho uragira uti, umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Uyu mugani yawuciriye abiringira ubwabo ko bakiranuka, bagahinyura abandi bose. Ati, abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umwe yari umufarisayo, undi ari umukoresha w'ikoro. Ku murongo wa 11 haragira ati, umufarisayo arahagarara asenga mu mutima we ati, Mana, ndagushimiye yuko ndameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi, cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro. Iminsi 7 hose niyiririza ubusa kabiri, ndanga kimwe mu bya 10 mu byo nungutse byose. Ku murongo wa 13 akagira ati, naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure, yahangara no kubumbura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza ati, Mana, mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ndababwira yuko uwo muntu yamanutse ajya iwe ari we watsindishirijwe
kuruta wa wundi, kuko uwishira hejuru azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi azashirwa hejuru. Imana ishimwe. Reka dusome andi magambo dusanga muri Luka 23 umurongo wa 39 turi bugeze kuri 43. Umutwe w'amagambo waho uragira ati umugome umwe yihana. Imana ishimwe. Umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati, si wowe Kristo? Ngaho ikize natwe udukize. Ku murongo wa 40. Ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati, no kubaha Imana nduyubaha? Uri mu rubanza rumwe n'udwe. Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibikwiye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Imana ishimwe. Nuko abwira Yesu ati, Mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Ku murongo wa 43 akagira ati, aramusubiza ati, ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Amena. Imana ishimwe. Dusomye amagambo menshi ariko turagerageza kuyasobanura. Sindi busobanura ku murongo ku wundi, ariko turayakusanyiriza hamwe. Turi ku nsanganyamatsiko ivuga ngo dore ushaka ukuri ko mu mutima. Umutima hataboneka cyangwa se umutima hatabasha kugaragara. Umutima w'umuntu nta wundi muntu wabasha kuhabona usibye Uwiteka wenyine. Ariko nanone Imana ishaka yuko tuyibwiza ukuri, tukayibwiza ukuri, tukayibwiza uko tumeze, tukayibwiza ibyo twakoze n'ibyo twakiranuwe, tuyibwiza ukuri. Harimo abantu babesha Imana, ariko uzayibesha nayo izakugira ute? Izagushyeshyenga. Mwene data, Imana nta kindi gushaka kuri wowe, nta kindi nanjye Imana gushaka kuri nge usibye umutima wuzuye ukuri, usibye umutima utunganiye Imana. Ngo dore ngo urashaka ukuri ko mu mutima, kandi mu mutima hataboneka. Uwo mutima uzahamenyeshwa n'iki? N'ubwenge. Ubwenge bw'Imana si ngubw'abantu, ubwenge bw'Imana si ngubwawe kandi si ngubwanjye. Imana irihariye muri byose, mu butunzi irihariye, mu bugingo nta muntu utanga ubugingo usibye yo. No mu bwenge irihariye. Ubwenge bwayo si bwo bwacu, imvugo yayo si yo yacu. Twe abana bandi turahinduka, ariko yo ntabwo igihinduka. Imana yacu idufashe. Ijambo ry'Imana ryatweretse abantu babiri. Ngo umwe yagiye gusenga, ngo yikoma mu gituza, aravuga ati, Uwiteka ndagushimiye yuko ndameze nga runaka. Uwiteka ndagushimiye yuko ndakigendera muri izi nzira. Uwiteka ndagushimiye yuko ndari umusambanyi. Uwiteka ndagushimiye yuko mbasha gutanga kimwe mu byacumi mu byo nungutse. Uwiteka ndagushimiye mu minsi 7 mbasha kwiyirizamo 2, kandi ngo iminsi yose buri cyumweru yiyirizagamo 2. Ariko ngo Imana yagize ute? Imana yaramugaye. Yamugaye kubera iki? Yishize hejuru, yigereranya n'abandi. Aravuga ati, Mana ndagushimiye ko ndameze nga runaka. Twanabisomye aravuga ati, Mana ndagushimiye yuko ndameze ng'abandi, yuko ndameze nk'uyu mukoresha w'ikoro, yuko ndari umusambanyi, yuko ndakiranirwa. Ariko arakiranirwa kuko yishize hejuru, yakoze ibinyuranye n'ubushake bw'Imana. Muri ibi bihe abantu ntibashaka guca bugufi. Guca bugufi binanije benshi. Guca bugufi binanije itorero. Guca bugufi binanije abapasiteri. Guca bugufi binanije abantu benshi. Nta muntu ukibasha guca bugufi. Buri wese ashaka kuba hejuru, buri wese ashaka kuba indebe. Murabona itapi, iyo umuntu ashashe itapi, indebe ijya hehe? Ijya hejuru y'iyo tapi. Nta muntu ushaka kuba itapi. Kandi Yesu yavuze ati, ngo ushaka kuba mukuru ngo nabanze agira ute? Nabanze ace bugufi.
ariko itorero ry'iki gihe benshi bananijwe no kutaca bugufi, ukumva ngo umuntu ngo yavuye mu by'Imana niki niko ataciye bugufi, yishize hejuru arirarira agira ngo yageze Satani atabasha kugira ute kurasa umwambi. Yesu adutabare. N'uyu muntu rero, uyu mufarisayo ngo yishize hejuru, kandi kwishyira hejuru Imana ibyanga urunuka. Mwibuke Satani ari we Lucifer, yishize hejuru, Imana igira ute imucisha bugufi iramumanura. Ariho nyine twebwe isi twagize ute twagize ibyago tugira umubabaro. Mu byahejuru niho havuga ngo ijwi rirenga ngo yewe wasiwe ngugushije isano, kuko umwanzi atugwiriye. Imana idufashe. Abantu bari kwishira hejuru ejo gusanga bagize ute bagiye hasi. Hari impamvu bagiye hasi, niko biraririye, niko bishize hejuru y'abandi. Mana ndagushimiye ko ndameze nka Jeanne d'Arc, Mana ndagushimiye ko ndagenda nka Jeanne d'Arc, Mana ndagushimiye ko ndatekereza nka Jeanne d'Arc. Ibyo Imana irabigaya. Were kwishima hejuru ya runaka. Niba runaka agize indege nke, musabire, kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ati ngo dusabirane. Aho kugira umusabire uri kugira ute uri kumwishima hejuru. Imana idutabare. Ibintu byishe abantu ni ibintu bine: kwishira hejuru, kwigeranya n'abandi, uvuga ngo simeze nka runaka, uvuga nge runaka ndamuruta, nge sinabana na runaka, ntago turi kuri level imwe, ntago atunze nkuko nge ndunze, nge ndi umusimu we n'umutindi, ntago nge nshobora kubana nawe. Ibyo bintu nibyo biri kwica abarokore, nibyo biri kwica abakristo, nibyo biri kwica abantu benshi. Waba umukristo utari umukristo, yewe iyo wicishije bugufi uhigwa muri byose. Ariko kuko kuticisha bugufi nibyo biri kugira ute, nibyo biri gusenya abantu, bigasenya ibihugu runaka, bigasenya ubuperezida runaka, bigasenya itorero, bigasenya umukristo, bigasenya umudiyakoni, bigasenya pasiteri, bigasenya umuririmbyi, bigasenya abakristo, kuko tutagize, kuko tutabashije kwicisha bugufi. Imana idufashe, Imana iturengere. Icya gatatu, kwishima hejuru y'abandi. Kwigereranya no kwishima hejuru biratandukanye. Ushobora kuvuga ati simeze nka runaka, nyine ukumva ko mudahawe, none ukagira ute ukanabishimangisha ukoresheje kwishima hejuru yiwe, ukajya mu bandi nguzi runaka nge sinabana nawe, nageziwe imirire ye, imikorere ye, abana be, ugasanga ugize ute wigeranyije nawe, nako umwishimye hejuru. Uravuze ati si wabana nawe kubera imirire ye, kubera imyambarire ye, kubera uko ateye. Imana idufashe. Icya kane kishe abantu: gutuka abantu, gutuka abakozi b'Imana, gutuka Imana, kubabaza Kristo ukamusubiza ku musaraba. Imana igufashe muri ibyo bisambo bibi na Kristo. Imana idufashe kandi Imana iturengere. Ugasuzugura bene sko, ukavuga ati ngo reba imivugire ye, reba imiririmbire ye, nge bura ngo ndabwo ajya mfasha, bura ndabwo arigisha ngumva simfashijwe. Ijambo bene data ari kubwiriza sigi, siwe warishizeho. Weho kurikiza icyo umwuka yashize muri we. Singubye ngo uhimbaze umuntu, kuko ngo Imana nimwe ikwiriye yonyine guhimbazwa. Muri Yesaya Imana yarirahiye yuko nk'icyubahiro cyayo itazagihundi. Ikintu kishe abantu muri bihe bya none ni uguha umuntu icyubahiro kitari icye, aho tukishije izina ry'Uwiteka, kuko umugize ikigirwamana, umugize Imana. Ngo runaka afite ijambo, nibyo afite ijambo, ariko rekeraho. Harigurisha imanza ngo yewe runaka ngarabwiriza ngafasha runaka ahindura imisozi. Ninde muri isi uhindura imisozi usibye Kristo ukorera muri twe? Ninde muri isi wabasha no kwikorera umusozi? Niyo wateranya abantu miliyoni ngo bagira ute bakoreshe izi ndoki zabo, baterura umusozi batakoresheje ibyuma bikwiriye, amapiki n'ibiki, ntabwo uwo musozi bawubasha. Imana niyo yimura imisozi igize ute inyuze muri twe, idukoresheje. Umuntu akagusengera ugakira, ariko ugasanga umuntu wamugize igitangaza. Ngo nda muntu w'igitangaza ubaho bene data. Igitangaza ni data, igitangaza ni Kristo.
umuntu umwe muri Bibiliya yigeze kubwira Yesu ngo uri mwiza. Yesu nawe arabyanga kandi ari umwana w'Imana, ari n'Imana ubwe. Aravuga ati ngo mwiza ni data, ngo ndi mwiza ndetse. Ariko abantu bari gufata icyubahiro cy'Imana bakakiyorosa, bakakiha. Imana idufashe bene data, kora ibyo gukiranuka bigishoboka. Were kwishima hejuru y'abandi, were kuvuga njye sinzakora nga runaka, were kuvuga njye sinzagenda nga runaka, were kuvuga ngo runaka ntabwo dukwiye kubana kubera imyambarire ye, kubera imyizerere ye, kubera imigendere ye. Yesu yaratubwiye ngo tubane n'abantu bose mu mahoro, tubane n'abantu bose mu mahoro. N'ijambo ry'Imana mu Baheburayo niko ribivuga, mubane n'abantu bose mu mahoro. Mwene data, abana n'abo mubana amahoro, n'abo mukorana n'umurimo w'Imana amahoro. Mwere kuremerezanya, mwere kuba ibisitaza. Ijambo ry'Imana riravuga ati ngo hagoye ngo uzanange igisitaza kuri mugenzi we. Imana idufashe kandi Imana iturengere. Were kuzana ingorane, were kuzana amakimbirane, mwere kuzana inzangano hagati muri ibyo ntibigawa n'Imana. Imana ibyo ndibishima. Mwere kwishira hejuru, mwere kumva ko muri igitangaza. Were gusengera runaka, umwana we Imana iguze gutya, iramuhinduye, akijijwe bugufi, asubiye mu rugo. Ngo niko wamusenge ngo yewe Mama Fisto azi gusenga, Mama Fisto afite imbaraga, Mama Fisto arategeka bigashoboka. Ninde ubasha gutegeka agategeka umusozi uveho? Ndaho ubibasha. Yesu yavuze ati ngo umusozi uzakugwaho no gusenga no kwiyiriza ubusa, ukagira no kwizera ngo kandi bene abo badayimoni nta kindi kibakuramo usibye gusenga. Iyo dusenga, Imana iduha imbaraga, Imana itwuzuza imbaraga zayo, igakorera muri twe. Ugasengera wa mwana wari wabaye ikirara akagaruka, ugasengera wa muntu wari warwaye diabete yaramubayeho akaramata ikamuvaho. Ariko umuntu rero kukubwira ati ngo uri igitangaza, nawe uvuge ngo oya, igitangaza ni data. Ukwiriye gushimwa ni Imana, ukwiriye guhimbazwa ni Imana. Ntabwo Jean d'Arc ngo niko yagize ute, ngo niko yabwirije runaka umutima urabohoka ngo abaye igitangaza. Oya, Yesu adufashe, Yesu adufashe. Igitangaza tumenye ni kimwe. Twere kwishira hejuru, twere kwishira hejuru, twere kwiha imirimo itari yacu, twere kwiha ibyubahiro bitari ibyacu. Ntabwo turi abantu b'ibitangaza, ntabwo turi abantu bakomeye, ntabwo turi abantu bashoboye. Ariko icyo Imana ishaka ni ukuri ko mu mutima, ni ukuri ko mu mutima, kandi umutima ugize ute, uboneye, umutima ukora ibyo Imana ishaka, ubone wo mutima Imana ishima. Kuko uyu mutima wuzuye ukuri, ntabwo uko kuri kwirarira. Oya, nani hahandi Imana iguha ubwenge buboneye. Ubwenge buboneye buratunganye, ubwenge buboneye ndi bugira ishari, ubwenge buboneye ndi bwishimira hejuru ya mugenzi we, ngo ndi bwifuriza ikibi kuri mugenzi we. Ariko uyu muntu wagiye ashima Imana ngo yikoma mu gituza, aravuga ati Imana ndagushimiye ko ndameze ngo uyu mukoresha w'ikoro. Uya ntabwo yari afite ubwenge bw'Imana, ntabwo yari afite ubwenge bw'Imana, kuko ubwenge bw'Imana bucishwa bugufi. Ubwenge bw'Imana ndi bwihutiraho, ubwenge bw'Imana bwifuriza icyiza kuri mugenzi we. Ubwenge bw'Imana ndi bugira ishari, ubwenge bw'Imana ndi bwirarira, ubwenge bw'Imana bwemerwa kubwirwa inama. Imana idufashe, Imana iturengere. Uyu rero yagiye yishira hejuru ngo ngenda asenga. Ni bya bitangaza byaramabwiye. Ukumva yuko wakoze igitangaza, wabaye nyine umuntu ukomeye, musenga mu cyumweru ukiyiriza ubusa. Ibyo ntacyo bimaze udafite umutima uciye bugufi. Nushaka usenge imyaka yose yo kubaho kwawe, ariko udafite umutima uciye bugufi, ni nko gufata amazi uyasuka ku rutare. Murabona amazi iyo yamenye ku rutare yose yahita yatemba uko yakabaye, ariko uzamene amazi mu cyobo, ayo mazi yararega. Imana idufashe, Imana iturengere. Twere kwirarire, twere kwigira abakomeye, twere kumva yuko ari aho twageze. Mwene data, ntabwo turagira aho Satani ataturasa. Shobora kuba mbagaza uyu munsi, ejo ngagwa.
ariko bari kunyishima hejuru ngo Jean d'Arc yaguye. Oya, sabira ku Mana. Nanjye nari kukwishima hejuru ngo waguye, ngo ndi wiharaga yuko ushoboye byose, ndi wiharaga ngo nda muntu ngo wangura mu Mana yanjye, nda muntu wandandukanya n'Imana yanjye. Bene data, duce bugufi kandi waguye twere kumuseka, aho kudusabirane. Tubabazwe na bene data bari gusubira inyuma, tubabazwe n'ubwoko bw'Imana mutarakizwa mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza, Imana iduhindure. Bene data, undi rero uyu mugaragu w'Imana ngo we yageze ku Mana, uyu mukoresha w'ikoro, uwo mutima ni Imana iri gushaka, umutima w'ukuri utarimo ubujyaji, umutima utirarira, umutima utifuriza ikibi kuri mugenzi we. Uwo ni wo mutima Imana iri gushaka. Kandi ngo uwo mutima Imana izawumenyeshwa n'iki? N'ubwenge bwayo. Ushobora kuvuga ati mu cyumweru nsengamo kabiri, nk'uko nyine uyu mufarisayo yagize utabivuze, ariko ugasenga uri wa muntu uri gusenga ugenda udatuza, ugasenga wiryamira kuri matera yawe, ugasenga uri kurya, cyangwa se we yavuze nyine ngo yirizaga kabiri, ugasenga wenda weho uri kurya ukajya nimugoroba, bitewe n'uko imbaraga zawe zigize ute zingana. Ariko ijambo ry'Imana rishaka yuko duca bugufi. Gusenga bene data ni ukwibabaza. Gusenga, iyo ugiye gusenga nyine uba uri kwiyambura uyu mubiri. Niba wajyamaga kuri matera nziza, ku gitanda cyiza, uwo munsi niba uri gusenga ujyame ku tapi cyangwa se ujyame ku mukeka, niba ufite n'umusambi, abari ugira ute, abari ukoresha. Gusenga ni ukwibabaza. Gusenga ndago ari imikino. Niyo mpamvu muri yavuze ati ngo ndawusenga akina. Ngo kandi utakurusha gusenga ngo ndakajya gutera ubwoba, utakurusha no kwihangana cyangwa se kwizera ndakagukange. Bene data, uyu wa kabiri we yagize ute? Yaravuze ati Mana, ku murongo wa 13, ngo naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure, ndiyahangara yo kubumbura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza. Mana, ndi umunyabyaha, haleluya, mbabarira. Hari ibyo nakiranukiwemo, hari ibyo nagendeyemo, nakoze ibitajyanywe n'amaso yawe, nishize hejuru, nifurije ikibi mugenzi wanjye. Mana, mbabarira. Mana, nakoze ibitajyanywe n'ubushake bwawe. Mana, naragusuzuguye, mbabarira. Mana, nakoze n'ibihabanye, mbabarira. Yesu agufashe kandi nanjye Yesu amfashe. Duce bugufi. Niduca bugufi tuzashigwa hejuru, tukiri muri isi kandi no mu bwami bw'Imana tuzaba hejuru. Imana ishimwe. Nk'ushaka kuba mukuru gamanze ngabe muto. Rero n'ushaka kujya hejuru yicishe bugufi. Dore ibintu 5 byagufasha kuba umuntu w'Imana ishaka: kwicisha bugufi, kugira umutima utunganye, umutima wuzuye ukuri, umutima wuzuye urukundo, umutima wuzuye imbabazi, umutima uboneye. Kuko ngo bene abo bafite imitima iboneye nibo bazabona Imana. Ngo kandi hahigwa umuntu ufite umutima uboneye, kuko ubwami bw'Imana ari ubwe. Ngabo ngo ubwami bw'Imana ni ubwabo. Hahigwa bafite imitima yuzuye inyota n'inzara byo kumva ijambo ry'Imana. Abo ngabo barahiriwe. Ngo hahigwa bakene mu mitima yabo. Hahigwa wa wundi ukenya ijambo ry'Imana, wa wundi ufite inyota ku ijambo ry'Imana. Uwo arahiriwe. Tunga umutima ubonewe, bizagufasha kuba uw'Imana yishimira, bizagufasha gucishwa bugufi. Ikindi, kugira umutima umenetse, ukababazwa n'ibyaha wakoze, ukababazwa n'amagambo yakuvuyemo adashimwa n'Imana, ukababazwa n'inzira wagendemo zidashimwa n'Imana, ukababazwa n'inzira mbi z'umwijima, zo mu gihugu cy'umwijima wagendeyemo. Se wakoze ibyaha bijyanwa n'amaso y'Uwiteka, wakoze ibinyuranye n'ubushake bw'Uwiteka, unyura mu nzira z'utari ukwiriye kunyuramo, ukora ibyo utari ukwiriye gukora, uvuga ibyo utari ukwiriye kuvuga, imyambarire, wambara imyambaro itari iyawe. Ibyo byose ukagira umutima umenetse, ukababazwa n'ibyaha wakoze, ukavuga ati Mana, mbabarira.
ngo uyu mukoresha w'ikoro ngo yahagaze kure, ngo nta nubwo yahangaye kugira ute kureba mu ijuru avuga ati Mana mbabarira, oya, yumvishe isoni n'ikimwaro z'ibyaha bye, kuko ngo Yesu ndakibi yakoze, niko twasomye muri bya bisambo bibiri. Iki gisambo rero cya mbere kishize hejuru ng'uyu muntu w'Imana ari we mufarisayo, bishize hejuru. Reka tunahasome, kishize hejuru ngo gituka Kristo. Ushobora kumva ngo gutuka Kristo ngo ni amagambo mabi no kutamyizera, buryo ubumubabaje. Imana igufashe kandi Imana ikurengere. Ku murongo wa 39 haravuga ngo umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati si wowe Kristo? Ngaho ikize natwe udukize. Imana idufashe. Harige tugira mu kigeragezo tukitotombera Imana, abakristo n'abapagani tukitotombera Imana, tena tukagira ute tukigeranya n'abandi, kavuga ati Imana ko watabaye runaka ngende wandabara niki runaka yakoze, cyo ngenda abashije gukora. Mana niki nagucumuyeho, uwo numurokore. Mana niki nagucumuyeho, byaraba na ngombwa akagira ute akongera kwihana bya byaha byose, ariko urabyihana udafite umutima umenetse, ndacyo wabugize ute, ndacyo wabukoze. Babazwa n'ibyaha wakoze, kuko iyo ubabajwe n'icyaha wakoze burya ndagugisubira. Wibuka yamarira yo wasutse imbere ya Kristo. Hari ababasha no kurira ariko aramarira y'iki y'ubujyajya, ariko ndakubwiza ukuri yuko ngo dore urashaka ukuri ko mu mutima. Uwo ni Uwiteka. Dawidi abwira Imana ati ngo dore urashaka ukuri ko mu mutima, hatabona uzamenyeshwa n'iki? Uzamenyeshwa n'ubwenge bwawe. Imana izamenyesha n'ubwenge bwayo, Imana izamenyesha no gukiranuka kwayo, kuko umucyo n'umwijima birahabanye ku bana, birahabanye. Ndago rero abakiranutsi n'abakiranirwa babasha kubana. Imana n'umuntu w'umunyabyaha ndabasha gukura ubushuti, ndabasha gukura presence y'Imana, ariko akiranuka ari wa wundi uvuga ati Mana mbabarira. Burya aho ngo ndaho tuba turi abanyabyaha, ngo Imana imaze kutubonaho amaraso ya Yesu Kristo, rero ngo ntabwo iheraho kugira ute kuducira urubanza rubi, ahubwo itwita abakiranutsi. Yesu Kristo adufashe kandi Yesu Kristo aturengere. Ushobora kuba uri mu kigeragezo ukavuga se Mana ni iki kikunanira? Si ushoboye byose? Si uvuga ngo urashoboye? Si uvuga ngo wambukije Abisirayeli ku nyanja itukura? Kubera iki ngewe utanyambutsa kino kigeragezo cy'ubugumba? Kubera iki ngewe utanyambutsa kino kigeragezo cyo kuba umusore cyangwa se cyo kuba warahagamye mu bukobwa bwawe? Ese Mana kubera ko utakingiza ukavuga ati Mana uyu mwana wambereye ikigeragezo, uyu mwana uhora unjomba, uyu mwana uhora utuma umutima wanjye urushaho kuremera, Mana ni iki cyakunaniye? Sinumvishe ngo wambukije Abisirayeli ku nyanja itukura? Sinumvishije ngo abari bajyanyweho ari iminyago, ari imbohe mu gihugu cy'i Babuloni ndi wabakuyeyo? Ndi warengeye Saduraka na Meshake mu muriro w'itanura? Kubera iki ngewe utandabara? Naho si Daniyeli mu bwoko bw'indare, wendi wamutabaye, kubera iki ngewe utandabara? Mana ni iki kikunaniye? Aho harige tuvuga tukitotomba tukavuga tukanavugishwa tutazi yuko turi kubabaza umuremyi wacu, ariko Imana igira ute? Imana itubabarire. Imana itubabarire kandi Imana idutabare. Imana iduha umutima umenetse, umutima umenetse ugira igihe cyo kubana n'Imana yawe ukiranutse, uyiririre, uyibwira ati Imana njyewe ndazira ibyaha byanjye, nta nubwo naringwire kugaragara mu maso yawe, ariko ndaje nyemerera ngira icyo ngubwira. Mfite icyifuzo kiruta ibindi. Mana nuzuye ububi, nuzuye ubugome, nuzuye ingeso mbi zambaze, ndakwinginze mbohora, nyogesha y'amaraso ya Yesu Kristo, umbindura umwana kandi umbindura ingeso imbu wawe. Dore Mana ndaba umuntu mfite, ariko ngira umuntu wawe. Ndasura mfite y'abantu ariko imbisura
Ndago mwari muzi yuko hari igihe abantu tubura isura y'abantu, hari igihe abantu tubura ubumuntu, ariko iyo uciye bugufi ukagira umutima umenetse ugatakambira Imana, Imana ya Isiraheli irakumva, Imana itabura uko ibigenza irakumva kandi ikagutabara. Nshuti y'umusaraba, ca bugufi aho uri, dusenga Imana, tuyinginge, tugire imitima imenetse, tubabazwe n'ibyaha twakoze, twere kwishima hejuru nk'amaraso ya Yesu Kristo ngo yaranyijije, ngo kandi Yesu yagize ute, ngo yarangije byose. Ku musaraba yarangije byose, ariko ukwiriye guca bugufi, ukwiriye guca bugufi igihe cy'imbabazi kitararangira, Yesu atarahaguruka kuri ya ndebe y'imbabazi. Yesu Kristo agufashe rero. Wa wundi wa kabiri we ku murongo wa 40 aravuga ngo ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati, no kubaha Imana nduyubaha, uri mu rubanza rumwe n'udwe. Icyo ni ikibazo yamubajije, no kubaha Imana nduyubaha, uri mu rubanza rumwe n'udwe. Hari abantu tubwira ngo Yesu ngo tumutekerezaga yuko n'ijambo ry'Imana rirabivuga muri Yesaya ngo twamutekereje yuko ngo yakubiswe n'Imana, twamutekereje yuko yacumiswe n'Imana, kandi tukibagizwa yuko igihano kiduhesha amahoro cyari kiri kuri hehe? Cyari kiri kuri Kristo. Yesu Kristo niwe uduhesha amahoro, Yesu Kristo niwe utubohora ingoyi, imibyimba ye yose ngo niyo yagize ute, niyo yatuvurishije wa mubabaro. Ya mibyimba niyo itugira ute, niyo ituvura, kuko mu mibyimba ya Yesu Kristo ngo havuyemo ngo amazi n'amaraso bivanze, bamuteye icumu mu rubavu ari twe azira. Rero muri iyo mibabaro ye, muri uko kubabazwa, muri uko gukubitwa, muri uko gutegwa imisumari no gucumitwa icumu mu rubavu, havuyemo amazi n'amaraso ngo y'uruzi ngo yeza ibyaha byacu. Imana itubohore, twere kwishira hejuru nk'igisambo cya mbere, twere kwishira hejuru ng'uyu mufarisayo, ahubwo duce bugufi ng'umukoresha w'ikoro, duce bugufi ng'uko kino gisambo cya kabiri cyagize ute, cyaciye bugufi. Ku murongo wa 43 aramusubiza ati, ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Imana ishimye. Nugira umutima umenetse, ukicisha bugufi, ukagira umutima wuzuye ukuri, ukabwira Imana ukuri, ibyaha wakoze byose, ukayibwira ati, Imana dore ndi umunyabyaha, nuzuye ibyaha by'ubwoko bwose, niba ari ibyaha wakoze ukayibwira ukabyatura. Mana dore icyaha cy'ubusambanyi cyarananiye, Mana dore kwiyambura ibiyobyabwenge byarananiye, Mana kwiyambura umuzi w'inzoga byarananiye, kwiyambura umukobanyi byarananiye, kwiyambura amagambo byarananiye, kwanga bene data byarananiye kubyiyambura. Hari abantu batakigira urukundo, ugasanga wanze umuntu ndakindu kibi yagukoreye, ndakindu runaka yakoze. Rero ibyo byose byaturira Imana, uyibwira ati, Imana nanjye ndaje imbere y'amaso yawe, mbohora umutima nk'uko wabohoye data wera umukoresha w'ikoro. Twaririmbye ngo negereye Imana, ngo ndasenga, ngo ndi umunyabyaha pe, ariko mbava nizeye ijambo ryati urababariwe. Imana ishimye. N'uyu rero umukoresha w'ikoro, Yesu yarababwiye ngo ku murongo wa 14 yarababwiye ngo, ndababwira yuko uwo muntu yamanutse ajya iwe ari we utsindishirijwe kuruta wa wundi, kuko uwishize hejuru azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi azashirwa hejuru. Imana ishimye. Dusoza nakubwira ngo gira umutima umenetse, uce bugufi, uhindure ingeso zawe, uhindure imvugo yawe, uhindure inzira zawe, niba ngombwa unahindure inshuti, kuko inshuti zitagira icyo zikungura nizo kukoheza mu cyobo, nizo kukoheza muri gihinomu. Kuko inshuti itakubwira ibya Yesu, iyo nshuti kumara iki? Inshuti itakubwira iby'uru rugendo, iyo nshuti ni inshuti nyabaki? Inshuti yo kukubwira tuvuge runaka, ngo uzi runaka uko ameze, ngo uzi ibyo yakoze, iyo ndashuti irimo. Nuwo kukujyana mu cyobo kandi ukakigendamo nawe ukireba.
amagambo yararyoha kuvuga abantu, hari igihe umuntu aba abaswe nabyo akumva biraryoshe, ariko nta cyiza cy'umunyabyaha. Muri Yesaya Imana ubwayo irabivuga ngo nda mahoro y'umunyabyaha, ni ko Uwiteka avuga. Imana igira ute? Idutabare. Mukristo waguye igutabare. Mukristo wibwira ko uhagaze, nawe ngo wirinde utagira ute? Ngo utagwa. Ngo wibwira ko ahagaze, ngo niyirinde atagwa. Kuko ndaho urabwira Satani ataragira ute? Atararasa umwambi, atabasha kukurasa, atabasha kukugusha. Ushaka kuba umukobwa ukaba warirahiye ngo njye ngo ndagasore kangura, ugasanga ejo ni wowe wagize ute? Wabaye uwa mbere kugwa. Yesu Kristo adutabare. Rero ndagira ngo nkubwire ngo ndaho utaragera Satani atakurasa umwambi, wowe wubatse ndaho Satani atabasha kukurasa. Abasha kunyura ku mufasha wawe, abasha kunyura mu bana bawe, abasha kunyura mu kazi kawe, abagukoresha ugasanga barakwirukanye nta kintu banabakoreye pe. Nawe mudamu, mwene data, ndaho Satani atabasha kukurasa. Ashobora kunyura mu mutware wawe, ashobora kunyura mu bana bawe, ashobora kunyura muri wa mwana urera, ashobora kunyura muri bene wanyu bari hafi kandi bari na kure, ashobora no kunyura muri bene sko. Wagambaniye si Kristo yari ari uwa kure? Oya, yari ari uwa bugufi. Yuda, wa wundi we yabitsaga byose akamubitsa ubutunzi, ariko uzi kuba umuntu uhagarariye ubutunzi, none ubutunzi bw'umwami w'abami. Rero Kristo agutabare aho Satani yaguterana heje, kandi ndanubwo yakoresha babandi bari kure yawe. Ushobora kuba uri mu gihugu cyo hanze, ariko abazakugwanya ndago ari abo mu Rwanda, abazakugwanya ndago ari abo muri Cameroon, abazakugwanya ndago ari abo muri Zambia, Mozambique, muri Malawi, hehe na he. Abazakugwanya ni babandi mwicarana, babandi mujyana, babandi mwicarana muri boîte de minuit, babandi mwicarana muri bara, babandi mwicarana mukagereka akaguru ku kandi, wa wundi muhana agatoki ku kandi, ndagusezeranyije sinzagusiga, nagusezeranije sinzaguhemukira. Abo nibo baba ba mbere uzakugwanya, uzatuma ubura ijuru, ndabwo ari uwa kure. Icyo ukwiriye gukora ni iki? Ni ukuba maso ukarinda icyo wahawe, kugira ngo hatagira ukikwaka, hatagira ukwaka ikamba ryawe. Yesu Kristo agufashe. Mbifurije kugira umutima uciye bugufi, umutima uboneye, umutima Imana ireba ikagira uti ikawishimira. Soza, nifuje gusoreza ku iyi ndirimbo nyibasobanura ya 95, itubere isengesho ryacu ryo kwegera Imana. Igitero cya mbere, umuririmbyi yuzuye umwuka wera cyangwa se yagiriye ubuntu, aravuga ati: ibyaha byanjye Yesu yarabyikoreye, we atigeze gukora icyaha na kimwe. Ndamwegera, ndasenga, ndi umunyabyaha pe. Nizera ijambo rye ati urababariwe. Muribuka yuko twasomye muri Luka 23 kuri 39 kugeza kuri 43, twahasanze amagambo ngo we nta cyaha yakoze, ngo twe turazira ibyo twakoze, twe turahanirwa ibyo twakiranukiwemo. Icyo gisambo cya kabiri niko cyabwiye mugenzi wacyo ati twebwe tuzizi ibyaha byacu n'ibicumuro byacu. Uyu ni umuntu w'Imana. Bene data, wowe ubana na Kristo ku munsi ku wundi, ujya gusenga, uterana, aho waba uteranira hose, ubu abasha kujya mu rusengero, abateranira ku mirongo, ubana na Kristo, ariko ndagurahishurirwa imbabazi ze, ndurahishurirwa ineza ye. Reba kino gisambo cyabanye na Yesu Kristo umunsi umwe, gihishurirwa imbabazi za Kristo. Amenya ubuntu bwa Kristo, amenya kugira neza kwa Kristo, amenya ko ari umwami w'abami, ariko arabagendana na Kristo burya batamuzi. Kristo agutabare. Menya yuko ibyaha byawe ko Yesu Kristo yabyikoreye, maze ugira umutima uciye bugufi, umenetse, umusaba imbabazi, kandi arakubwira turababariwe. Nawe wizera iryo jambo, arabagize ute? Abakubwiye kuko Kristo ndacyo yakoze. Yazize ibyaha byacu, yazize bwa busambanyi bwacu, yazize bwa businzi bwacu, yazize bya biyobyabwenge twishoyemo, yazize bwa buhenebere n'ubuhemu twanyuzemo, yazize bya byaha
n'ibicumuro twakoze, bwa bwicanyi, bwa burozi, za nzangano, bwa bujura, bwa bubeshe, bwa buryarya, bwa butiku, y'amakimbirane n'ibindi n'ibindi. Ibyo nibyo Kristo yagize ute yazize. We nta kibi yakoze, yazize twebwe. Gira icyo wibwira, ugira umutima uciye bugufi, Imana ikweze kandi Imana igutunganye. Ku gitero cya kabiri akagira uti maze ibindusha byose ndabimukorera. Haleluya. Ngewe ibyandushaga byose nabikoreye Kristo, kandi n'ibiri kundusha nabyo ndabimukorera. Nawe byakurushaga wabikoreye Kristo, nibikurusha bimwikoreze. Nawe utaramwikoreza ibyawe, wowe utaremera Imana, wowe utubaha Imana, wowe utazi umuremyi wawe, wowe utaramenya icyerekezo, wowe utaramenya icyerekezo cyawe cy'ubuzima, utaramenya iherezo ryawe se riherereye he, wowe wakijijwe kandi wowe utakijijwe, mwikoreze ibyo byose bikugoye, mwikoreze ibyo byose bikuvunye, mwikoreze ibyo byose bikuremereye, kandi arabyikorera kuko imibabaro yacu yose niyo yagize ute yishizeho. Ngo nta wundi utari Yesu wabyihanganira. Mu ijuru ngo inama yarateranye, baza ku kibazo cyo wacungura umuntu. Mu bizima haburamo n'umwe, mu bamarayika haburamo n'umwe, mu bakuru 24 haburamo n'umwe, no mu ngabo zikomeye haburamo n'umwe. Marayika Gaburiyeli arabura. Abo bose bagira ute barabura. Ba Mikayire indwari zikomeye barabura. Ariko ngo Imanuweli, haleluya, gati ngewe ndagiye, ngiye gucungura umwana wanjye, ararushe sinakemera kumureka. Yesu yagukubise amaso akubona mu ivata, ariko uyu munsi wa none ari kukubwira ati garukiraho akweze. Kuko muri Yesaya ijambo ry'Imana rivuga ngo yadusanze mu ivata twivuruguta, twifata uko tutari. N'umuririmbyi yarabivuze muri iki gitabo cyo guhimbaza Imana, twifata uko tutari, ingoyi zituboshe. Ariko ndashimira Kristo ansanze mu vata, yatewe n'urukundo, arambona, aransayura, angira icyizere, abona ko uyu munsi nzaba umuntu w'umunyamumaro. Nawe Kristo hari umumaro ari kukubonamo, hari ikindi kintu ari kukubonamo, hari ikintu gifite agaciro muri wowe nawe utazi. Sinarinzi ko uyu mwanya nzaba nguhagazemo. Nawe rero hari icyo Kristo ari kukubonamo, arakubwira ati hindukira ube icyuma cye umukorere, kandi umukorere igishoboka, umukorere ugifite igihe. Imana igufashe kandi Imana iturengere. Nta wundi wari urabasha kwihangana umusaraba atari Kristo. Imana ishimwe. Ngo ndamwegera njya aho hari, ndushe ndendebutse, ndagenda mbawe indege nsindishirijwe pe. Amena. Yesu yabwiye abo yari ari gucira umugani, harimo n'abigishwa be, arababwira ati muri abo bantu babiri, umufarisayo n'umukoresha w'ikoro, ndababwiza ukuri yuko wagiye atsindishirijwe n'umukoresha w'ikoro. Mu bisambo bibiri uwatsindishirijwe ni wa wundi wa kabiri waciye bugufi, abwira mugenzi aravuga ati twebwe turazira ibyo twakoze, uyu we ni umwana w'Imana, nta cyaha yakoze, imibabaro yacu yose niyo yishizeho. Duce bugufi, Imana iturengere. Ku gitero cya gatatu hakagira ati nuko amaganya yanjye nyakugwaho nawe, nduhukira muri we, amba amahoro ye. Imanuweli Kristo, izina rihebuje. Imana ishimwe. Rimbera ng'imibavu ihumura neza. Izina rya Kristo ni imibavu ihumura neza. Mu rundi rurimi rw'amahanga turavuga ngo ni parufe. Imibavu ni ikintu umuntu wese akunda. Iyo ugiye gusenga ufite uwo mubavu urawitera kugira ngo ugire impumuro nziza. Ugiye ku kazi urawitera kugira ngo uhumurire abo mukorana, were kubanukira, were kubacumuza. Imana igufashe. Yesu Kristo rero yatubereye umubavu duhumura neza. Mu bibazo hari ikibazo kikunukira, hari ikigeragezo kikunukira, ariko wakiba ko
Kristo ahari, ugahumurizwa no kumenya yuko yikoreye ayo maganya yawe yose kandi yuko uzayakugwaho nawe. Hari n'ibyo twakuyeho nawe ngo nuko amaganya yanjye nyakugwaho nawe, nduhukira muri we, amba amahoro masa. Imana ishimwe. Yesu Kristo ajya aduha amahoro masa, tugatuza kandi tukanezerwa. Igitero cya kane aricyo cya nyuma kikabwira ati icyamba ngaba ngawe akambi neza ye n'imbabazi n'ubuntu n'ubugwa neza bye. Yesu uzambe gutura iwawe mu ijuru, inge ngusingizanya n'abamarayika bawe. Imana ishimwe. Yesu azambe gutura iwe mu ijuru, tujye tumusingizanya hamwe n'abamarayika be, tuvuga ati hoziyana ushimye, ushimwe niwe waducunguye, ushimwe niwe watubambiwe, indimba zacu zose nizo wikoreye, ushimwe mwami w'abami, ushimwe mutangabugingo, ushimwe gakiza kanjye, ushimwe mahoro yanjye. Ngibizima bine bihora bivuga ati uruwera. Byakubarara bicuritse umutwe, byazamura bigasanga Imana yahindutse, ubwiza bw'Imana bwongeye kuba bushya ku bizima bine. Kandi natwe hari Imana itubera nshya. Ibi by'Imana, ijambo ry'Imana hari igihe urisoma ukumva mu buzima bwawe rirahindutse, ukumva riguhesheje amahoro. Mwene data, ica bugufi, twubahe Imana, tuyinginge, dusenge, umutima wawe wereke Imana, uyibwize ukuri. Dore nta kindi Imana iri gushaka kuri wowe usibye umutima utunganye, usibye umutima uboneye. Yesu Kristo akurengere. Dore nta kindi Imana ishaka, umutima w'ukuri. Ukuri niko kuze mu bantu, kandi Yesu Kristo yaravuze ati nimumenye ukuri, ukuri niko kuzagirute, niko kuzabatura. Rero ukuri kuzatubatura mu bintu byose. Ba umunyakuri, Yesu Kristo agukize. Ba umunyakuri, Yesu akubohore. Ba umunyakuri, uko kuri kwa Kristo kukubature mu byaha no mu byago no mu makuba no mu magana menshi y'abanyabyaha. Yesu agukureyo, ube inshuti ya Kristo, kandi uzagira amahoro masa muri wowe. Imana ikugiriye neza. Ntabwo Imana yishimira ibitambo n'amashimwe no gusenga kutagira impinduka. Ntabwo Imana ibishima. Ushobora gusenga iminsi 7 mu cyumweru cyose, icyumweru cyose ugasenga, ukwezi ugasenga, nguko uyu muntu w'Imana umufarisayo yasengaga 2 ku munsi yiyiriza ubusa, nako mu cyumweru yiyiriza ubusa. Ariko wenda birashoboka yuko ateraga imbuto. Rero gusenga kutagira imbuto ntacyo kumaze. Gusenga ugifite kamere ntacyo kumaze. Ushobora gusenga n'iminsi 40 ariko utarahinduka, ufite ya kamere yawe, wa muntu wa kera, ukivugira hejuru, ugisakuza mu bana, mu bo mubana nabo, muri famiye zawe, burya ndago uburagira ku musaraba. Yesu rero akurengere, tujye mu mwanya wo gusenga, ugire umutima umenetse, umutima uciye bugufi, ubabazwe n'ibyaha wakoze. Uwiteka ndago yishimira ibitambo by'amashimwe. Zaburi ya 51 umurongo wa 19 haragira ati ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe Mana nduzawusuzugura. Ntabwo Imana izasuzugura umutima wa Korode, kuko uzabugize ute, uzabumenetse, uzabucishijwe mu bugufi. Ntabwo Imana izasuzugura umutima wa Korodina, kuko uzabucishijwe bugufi. Imana ntabwo izasuzugura umutima wa Karasira, kuko umutima wa Karasira uzabugize ute, ucishijwe bugufi. Ntabwo Imana izasuzugura umutima wa Janete, umutima wawe wowe ukurikirana Igetsemane channel. Ntabwo Imana izagusuzugura, kuko uzabugize umutima umenetse, wa mutima ucishijwe bugufi. Kandi ntabwo Imana yishimira ibitambo. Mbese Imana yishimira ibitambo?
ahubwo yishimira uyubaha wese agakora ibyo gukiranuka, uwo nguwo Imana iramwemera. Reka duce bugufi dusenga Imana. Mana nziza, Mana yo kwiringirwa, Mana yo kwizerwa, turagushimiye kandi turaguhimbaje kubw'ijambo ryawe. Mana reka twumve imiburo yawe, reka twumve imiburo yawe Data wera, kugira ngo tubashe gutunga imitima itunganye, kugira ngo tubashe gutunga imitima iboneye, kugira ngo tubashe gutunga imitima yuzuye ubwenge no gukiranuka, kugira ngo tubashe gutunga imitima yuzuye ukuri, mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginze uturengere, ndakwinginze udutabare, gira neza bene Data, dore baciye bugufi, reba mu mitima yabo. Mana nasomye ijambo muri Zaburi ngo naho nakihisha mu nda y'isi ngo wambona, ngo naho nagira ngo ikuzimu ngo amaso yawe yambona. Rero Mwami ngo ndaho twabasha kuguhisha, ngweretse imitima ya bene Data, ngweretse umutima wanjye, uturondore kandi numara kuturondora utweze utubabarire, uducure ingamba ziturimo zituvemo, utuvugutire, utugire ibikoresho byawe ushimwa kandi bishimwa n'abantu. Twere kucumuza abantu, twere kugoreka inzira zawe, twere kuremereza bene Data, twere kuremereza abo tubana nabo, twere kuremereza bagenzi bacu, abadukoresha, abo dukorana nabo, twere kubaremereza, ahubwo duhe kwera imbuto zikwiriye abihanye mu izina rya Yesu. Mana ndakwinginze eza imitima y'ubwoko bwawe, iyi mitima iciye bugufi uyibohore, imitima yabaswe n'ubusambanyi uyibohore, imitima yabaswe n'inzangano uyibohore, imitima yabaswe n'ubuhemu Mwami uyibohore mu izina rya Yesu, imitima yabaswe n'ibiyobyabwenge uyikoreho mu izina rya Yesu. Bohora uyu mugaragu wawe, bohora uyu muja wawe, bohora uyu mwana, bohora uyu musore, bohora uyu mukobwa, bohora mu izina rya Yesu Kristo. Imitima yuzuye umwijima uyeze, uyibohore, imitima ikomeye ng'amabuye uyeze, uyijenjagure mu izina rya Yesu. Bohora ubwoko bwawe, beze Mwami, ubatunganye Mwami, ngo ibitambo ngo ubyishimira imba mbiguhaye, ariko ndi wishimira ibitambo, ngo icyo wishimira ni umutima umenetse, ngo kandi uwo mutima umenetse Mana ngo ndabwo uzawusuzugura, ngo kandi ukora ibyo kubahwa, ukora ibyo gukiranuka, ukora ibitunganye, uwo nguwo uramwemera. Naho abisi bose bamuvaho, imiryango n'inshuti bakamuhana, uwo nguwo uzamwemera, uwo nguwo azaraga ubwami bw'Imana kuko azaba yaraciye bugufi. Gira neza ubwoko bwawe, abaciye bugufi baha amahoro yawe, abaciye bugufi buzuze Mwuka Wera, abaciye bugufi buzuze imbaraga kugira ngo babashe gutsinda ikibi cyose. Mwami dore turacyambaye wa mubiri ubabara, wa mubiri ugira ubwoba, wa mubiri utinya ibigeragezo, wa mubiri Mwami ureba iby'isi ugahungabana. Turagusabye ngo utwambike imbaraga kugira ngo tubashe guhangara imigambi ya Satani n'abadayimoni be mu izina rya Yesu, kugira ngo tubashe gutsinda Satani n'abambari be mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwijima uzitsinde mu izina rya Yesu Kristo. Yesu duhe kunesha nk'uko nawe wanesheje, watsinze umusaraba, utsinda Satani, umwambura urufunguzo, ufungura abera ngo batambagira umugwa. Natwe turakwinginze duhe kwizo mbaraga zawe kugira ngo tubashe gutsinda ibidutsinda, kugira ngo tubashe gutsinda ibyaha bitunesha, kugira ngo tubashe gutsinda ibigeragezo biri muri iyi si, kugira ngo tubashe gutsinda uyu mubiri Mwami. Uyu mubiri uradushuka kandi ntacyo tuzawukuraho, uyu mubiri uradushuka kandi ngo uzasubira mu nda y'isi nguko waje. Mwami umugaragu wawe Yobu yaravuze ati yaje muri isi atambaye, azasubiramo atambaye, azasubiramo ntacyo ajyanye. Yaje muri isi ntacyo azanye, yaje muri isi ntacyo afite, ngo ntanika azasubira mu nda y'isi ntacyo afite. Mwami natwe nuko twavutse ntacyo tuzanye muri iyi si, ibyo dufite muri iyi si tuzabisiga, biribwe n'abatarabiruhiye, biribwe n'abatarabikoreye, ariko icyo dusaba niko twagira bwa butunzi bwo
mwijuru, ngo inzige zitazajya. Mwami, ubwo butunzi udufashe tubugereho, udufashe tubukorere mu izina rya Yesu. kandi mwami utugire neza, udukanguze vuba bya bimenyetso byawe. hari abakristo basubiye inyuma, inginze mutanga bugingo, mahoro yanjye gakiza kanjye, bakanguze vuba bya bimenyetso byawe. kandi na babandi mwami bameze nga wa mwana w'ikirara, nabo bakanguze vuba bya bimenyetso byawe, bagire neza kandi ubarengere mu izina rya Yesu Kristo. ndagushimye kuko utanze amahoro muri bene data, ndagushimye ko wejeje imitima, ndagushimye kuko ubohoye imitima, ndagushimye kuko umenyesheje bene data ibyo bakwiriye gukora nanjye ibyo ngwiriye gukora. ndagushimye yuko twibukije yuko udashaka umutima wuzuye amashimwe, udashaka kwiriza kwa buri munsi kutera imbuto. ndagushimye yuko twibukije byinshi, dutanga bimwe mu bya 10 ariko nda mbuto twera. ndagushimye rero kuko twibukije ngo ibyo byose ndacyo bimaze. ngaho ko duharanire gutunga umutima utunganye kandi tugira umutima umenetse. shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana wowe wamuduhaye, shimwa nawe Mwuka Wera watumenyesheje Kristo. Mana ndagushimye kubw'imbabazi zawe, ndagushimye kubw'ubuntu bwawe, ndagushimye yuko wabanye natwe. izina ryawe nishimye kandi izina ryawe nirihabwe icyubahiro. dusabye bike byinshi bitwongerere mu izina rya Yesu Kristo. iha ubwoko bwawe imbaraga n'amahoro none n'iteka ryose. niko nsenze nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. amen amen. Imana yacu ishimye, Imana yacu ihabwe icyubahiro. amahoro ya Kristo abe muri mwe, kandi mweze inzira zanyu nanjye neze inzira yanjye. tweze inzira y'Imana bigishoboka, tweze inzira zacu mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibafashe kandi Imana ibashoboze kuva mu bibi mujya mu byiza mu izina rya Yesu Kristo. Shalom shalom.